nubwo abarwanyi ba Hamas batagaragaje ubwoba bukomeye bw'uko bikanze ibitero by'igisirikare cya Israel kigiye kubagabaho mu gace ka Gaza mu myobo zose bacukuye, ariko hari igihamya ntashidikanwa kuko abakomando ba Israel bose bafite ubushobozi kandi n'ububasha buhambaye bwo gukora ibitero karahabutaka ku butaka kandi bagatsinda abarwanyi ba Hamas, nubwo nabwo batahise bahumbukirwa ku kanya bikabanza kwigwaho ku rwego rwa nyuma uburyo kibizagenda, inzira bizacishwamo ndetse n'ibindi. Nonaha ikigo Power Ranking cyamaze kugaragaza ubushobozi igisirikare cya Israel gifite mu bijyanye n'abasirikare karahabutaka bakoresha byinshi mu bikoresho bigezweho ndetse bagabanyije mu makipe 7 kandi agomba gukora nka special forces agomba koherezwa muri Gaza gukora icyo bita eliminate. Byose tugiye kubigarukaho duhera ku mwanya wa mbere mpaka kugeza kwa 7 ngo ayikaze. Nanone kandi nkwibutsa ko kubana natwe byoroshye kandi subscribe jenkuri utomo tugukora no kunzugera tubane 5 kuri 5 gihora ukurikirana amakuru tukugezaho isaha ku yindi. Mbere yuko duhera ku mwanya wa 7 katubanze tubabwire neza ko igisirikare cya Israel cyo gishinzwe rukurinda abaturage ba Israel n'ibyabo byose ndetse bakanarinda ubwoko bwose bw'Imana ku buryo nta kizabuhungabanya na kimwe nk'iterabwoba rituruka mu bihugu bitandukanye by'Abarabu batifuza na rimwe Abanyapalestina ko bazatakaza ubutaka bise ubw'isezerano, ndetse buvugwa neza ko Muhammad ahafite byinshi bimusobanuye, ariko n'abakirisitu b'Abayahudi nabo bakemeza neza ko ari ubutaka bw'isezerano bahawe n'umusekuruza wabo. Abasirikare bagabanyijemo ibyiciro 7 kandi bikaze bifite imyitozo karahabutaka kandi zose zijyanye n'igihe tugezemo. Ku mwanya wa 7 turahasanga umutwe w'igikomando uba mu gisirikare cya Israel witwa Rafa'im. Rafa'im ni igice cya gisirikare kiba mu gisirikare cyitwa ADF gishinzwe kurinda abaturage bose ba Israel. Icyo bashinzwe ni misiyo zibanga kandi zikomeye zirwanirwa ku rugamba aho ruba rwakomeye umwanzi yabinjiriye. Aba basirikare bafite imyitozo idasanzwe n'ibikoresho bidasanzwe baho ubushobozi bwo kurwanira hariho hose mu butaka ndetse no mu mazi. Bafite imyitozo ihambaye yo kumanukira mu mitaka, bakagira imyitozo ihambaye yo kurwanya iterabwoba, bakanagira imyitozo ihambaye yo kurashisha imbunda mu majoro no kwinjira mu myobo iyo ariyo yose yinjizwamo n'umwanzi, kwirukanka mu mazu ndetse no kumanukira mu migozi. Byose ibi byose babikora nk'abari kuburira mu mizimo. Isi yose irabatinya bitewe n'uko babaziho ibikorwa byinshi bimeze nk'aho ari iby'ubugizi bwa nabi, gushimuta abantu ndetse no gukora ibindi bikorwa ibyo ari byo byose byo kuzimiza. Bakoresha ikoranabuhanga rigezweho, bakagira n'aba special forces batojwe iby'ikoranabuhanga ku rwego rwa nyuma aho bahakinga gace kose bagezemo kagahita kaburamareza ko kanya. Isi yose irabatinya. Ku mwanya wa 6 turasangamo special forces yitwa DDLavan, izwi cyane ku kuba ikoresha ibitwaro karahabutaka byo ku rwego rwa nyuma, ikaba arimo abakomando batojwe umwitozo udasanzwe wakwita ubwiyahuzi. Bazi kurwanira mu mazi, ku butaka, mu ndege ndetse no mu mitaka. Aba bakomando bazwi ko barwanya iterabwoba iryo ari ryo ryose haba ryifashishijwe ikoranabuhanga ryo bakunze kwita cyber attack, ndetse bakaba ari abakomando karabutaka batojwe ibya mudasobwa ku rwego rwa nyuma aho bahagarika buri iteri icyo ari cyo cyose gishobora gukoreshwa ikoranabuhanga, guhagarika ibisasu byitwa ko ari ibisasu bitezwe n'ibikorwa byose by'ubwihebe, gukora ibikorwa byose byo guhagarika abakomando bashaka kwigaragambya mu gisirikare, gufata abasirikare ndetse bazwi neza ko bakomeye. Bahawe imyitozo karahabutaka ushobora gutuma buri muturage wese w'igihugu cya Israel aho babonye hose ashobora kumva atuje kandi atekanye. Ikindi bihariye, haba bakomando bakoresha ibibunda binini byo ku rwego rwa nyuma, bazi gukoresha misile z'ubwoko bwose ndetse basobanukiwe neza bashobora kurwanya umwanzi hifashishijwe ibitero binyuze mu cyo bita nko kuburira mu myotsi, kandi bagaragara mu majoro gusa. Ni special force yo ku rwego rwa nyuma ku buryo ariyo iba yitezwe gushimuta cyangwa se kubohoza umuntu wese uba washimuswe n'igisirikare icyo ari cyo cyose ku isi hifashishijwe uburyo bwose bwashoboka. Aba bakomando kubameneramo ntibasanzwe, aba barateganywa nabwo kuzinjira ku butaka bwa Gaza kujya gukora operasiyo karahabutaka za gisirikare zizwi neza ko arizo kurwanya umutwe wa Hamas n'abatalibani. Ku mwanya wa 5 turasanga igisirikare cyitwa 6669 cyangwa se 6669 mu rurimi rw'Icyongereza. Iki gisirikare karahabutaka cya Israel kiri mu gice cyitwa Special Forces, ariko kikaba mu gace ka ADF nk'igisirikare gishinzwe kurinda igihugu
ni agace gato k'abasirikare b'abakomando bafite umwitozo wihariye cyane uko bazi gukoresha indege zitwa drone cyangwa se zimwe zitagira abadrive mu kugaba ibitero kandi no kuba bahushuruza ibitero byose byakorwa n'izi ndege. Hakifashishwa kandi uburyo bwinshi bw'ikoranabuhanga bwo kuzihagarika. Bazwiho ko ari abasirikare bafite umwitozo uko bazikoreshereza hariho hose, yewe bazikontrola nk'abazikoze muri make nk'abaziremye. Aba bakomando bamara byibura imyaka 7 bari kwitoza ikoranabuhanga rigezweho ryo muri iyi minsi ryo guhagarika ibitero ndetse n'iryo kubigaba mu duce twari two twose. Bazi gukoresha utudrone dutoya, bakamenya gukoresha na drone nini mu kugaba ibitero ndetse no gutegura ibisasu hatifashishijwe abasirikare. Bafite ubuhanga buhambaye bwo ku rwego rwa nyuma ku buryo leta bivugwa neza ko abashoye arenga miliyari hafi 12 z'idolari mu myitozo bafite gusa kugeza ubu, kandi mu gisirikare hakaba arimo abatarenze 600 gusa bafite ubumenyi buhambaye kugeza kuri uru rwego. Ikaba inateganywa ko nabo bazinjizwa ku butaka bwa Gaza gukora operasiyo karaha butaka zigomba gukura abasirikare bari bo bose ba Hamas mu myobo bihishemo kano kanya. Ku mwanya wa kane turasanga abo bita Saridaj, nako na gace ka Special Forces kaba mu gisirikare cya ADF cy'abasirikare ba Israeli. Aka gace gatoya ko kiganjemo abasirikare b'intarumikwa batarenze byibura 300 gusa bonyine batojwe, mbese muri make bagereranywa na Navy SEALs z'Abanyamerika. Aba basirikare barwanya ibitero byose by'iterabwoba byakorwa biciye mu mazi. Naba Navy SEALs bo ku rwego rwo hejuru bashobora kumara byibura isaha cyangwa se amasaha 2 mu mazi badahumeka. Bazi kwitwaza imbunda zo mu binyejana zigezweho, ntibajya basiga inyuma inkomere iyo ariyo yose, kandi bazi gutabara horo ukomeye igihe cyose igisirikare cyananiwe. Aba basirikare ku myitozo bariho barahambaye cyane kuko bashobora kurwanira mu kirere, bakarwanira ku butaka, bakarwanira no mu mazi icyarimwe, ari no bafite umwitozo uhambaye. Kandi ikindi bazwiho nuko bakoresha ikoranabuhanga iryo ari ryo ryose rishobora guhagarika submarine cyangwa se ubundi bwato bwari bwo bwose ushobora guhirahira bwataka igisirikare cya Israel aho cyaba giherereye hose ku isi. Aba ba Navy SEALs ba Israel bazwiho kuba ari abasirikare b'intarumikwa kandi badatinya, bahagaritse ibitero byinshi byari byarateguwe by'iterabwoba na za submarine nyinshi zavumbuwe zashakaga kugaba ibitero byo guturitsa ibikorwa bitandukanye by'igisirikare cya Israel bikorera munsi y'ubutaka cyangwa se ibindi bigakurira munsi y'amazi, nkuko byakomeje kugenda bitangazwa n'ibinyamakuru bikomeye. Bafite ibigwi bihambaye ku buryo kubivuga kano kanya bitakunda, tuzabishakira umwanya w'uburyo burambuye. Mwanya wa gatatu turasanga Special Forces zitiriwe agatagiriro kitwa Shayete de 13 cyangwa se Shayete de 13 mu Kinyarwanda. Izi Special Forces zo zirihariye cyane kuko zizi kurwanisha indege ku rwego rwa nyuma, zizwiho kuba zihagarika ikoranabuhanga iryo ari ryo ryose rikorewe mu kirere, zikamenya kurwanisha indege ku rwego rwa nyuma aho rigizwe n'abasirikare byibura batarenze 300 bonyine, kandi abasirikare bakaba baratojwe mu buryo bukomeye. Shayete de 14 ishobora gufata igihugu byibura mu munota umwe gusa bitewe n'ibibazo byinshi rwose yamaze guca mu byo ku rwego rwa nyuma. Kugeza aka kanya ni nayo yamaze guhangayikisha isi karaha butaka mu bitero bikomeye iri kugaba igaza, kandi ikabidahusha na rimwe. Iyi kipe izi gutwara indege za mudahusha zo ku rwego rwa nyuma zitwa Shahete de 13 zikorerwa muri iki gihugu, nanone kandi kamenya gutwara indege zikomeye zitwa Apache za Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwitozo udasanzwe na experience y'imyaka 20 abo basirikare bakora uyu mwuga bihebeye kuba mu kirere nk'inyoni. Aba basirikare guhandura indege zabo birashoboka, ariko rwose ni hafi ya ntabyo, kuko amahirwe yo guhandura indege y'umusirikare atwaye abarirwa hafi ya 0%, nk'uko bikomeza gutangazwa n'ibinyamakuru bikomeye n'ibigoro bikora ubusesenguzi ku bijyanye n'intambara nka Power Ranking. Ku mwanya wa kabiri turasanga igisirikare kiba mu gisirikare kindi akaba ari Special Forces karaha butaka yitwa Security Macron. Iyi ngiyi noneho izwiho cyane kuba ari aba Special Forces b'abasore b'ibigango bateruye ibyuma imyaka n'imyaniko, akaba ari abasore baba barashyizwe ahantu bagahabwa umwitozo karaha butaka. Bazwiho kubakora icyo bita Special Operations cyangwa se ibintu bidasanzwe mu gisirikare, aho bo bagaba ibitero nijoro gusa bakarwanya umwanzi atarabutswe na rimwe. Bazwiho ko bashobora kwinjira mu gihugu cy'umwanzi bakarinda abavuye atigeze abimenya na gato. Bazwiho guhagarika ibikoresho ibyo ari byo byose by'ikoranabuhanga. Bazwiho ko hari abasirikare b'intarumikwa bafite umwitozo uhagije ku buryo umusirikare umwe wese woherejwe kuri operasiyo yose apaka ayiva hayirangije
umari muto wabo no kwa baratojwe bitasanzwe bibaho ubushobozi buhambaye bwo kwa bare kuzimfungu izarizo zose guhagarika ibisasu byari byo byose byaba byatezwe ku butaka cyangwa se mu mazi bafite ubushobozi buhambaye bwo kugurukira mu mitaka ndetse no gukora ibishoboka byose bakagaruzwa abashimuswe yewe nubwo byabatwara imyaka ijana ntibava ku ngingo cyangwa se ngo bave ku ntego n'abasirikare twavuga neza ko bakoze ibishoboka byose ngo bihaze umubiri wabo n'icyo bita urupfu yewe gutinya urupfu rwose byo ntibibabaho ku buryo bageze ku rugamba bihinduka ikindi kintu abenshi bakavuga bati nabiyahuze karahabutaka ku mwanya wa mbere turasanga abasirikare bitwa abiyahuze cyangwa se yamarn mu kirimi cy'igiheburayi aba basirikare noneho bo bari ku rwego rwa nyuma rw'abatinyitse ku isi ya nyagasani ari nabo bakuye umutima isi muri rusange ko bashobora kwinjizwa muri Gaza bazwiho kuba ari abasirikare rwose ahari sasu hagira ngo ntirupfumura kuko bakoze operasiyo nyinshi zagaragaje ko rwose ari abasirikare b'indashyikirwa mu gisirikare barimo ari abasirikare byibura batageze ku muri 800 aba basirikare bazwiho kuba bakora operasiyo izo arizo zose zananiranye bakagwanira mu kirere ndetse no ku butaka ndetse no mu mazi ariko bo umwitozo wabo bafite uhagije kuko baba baraciye muri ibi bisirikare byose twababwiye bya special force bafite buri kose ryari ryo ryose ryo muri iki gisirikare buri musirikare ushirwa muri uyu mwanya ababyibura yakoze ikosi ritarenze byibura imyaka itandatu iya mamu ahari hose aratinyitse ku rwego rwa nyuma kuko usibye no kuba baba mu gisirikare n'intasi zihambaye cyane zo ku rwego rukomeye bazi kwihinduranya bazi gukoresha amasura atari ayabo bavuga indimi nyinshi zo ku rwego rwo hejuru bazi kuvuga buri rurimi rwose bashobora kwisangamo n'abasirikare bazi kwirwanaho rukomeye aho boherezwa mu mabato bakazakora ubutasi karahabutaka bazi kwinjirira ibirindiro by'umwanzi bakabifata bucece bazwiho kuba bakora operasiyo kandi zihambaye zikorewe munsi y'ubutaka bazi kugendera igihe kinini mu mitaka ndetse no mu kirere ku buryo operasiyo zose bakoze zirahirwa n'igisirikare cya Israel Yaman ni igisirikare giteye ubwoba cyane ku buryo ibigwi byabo kubavuga kubivuga bidahagije ariko wafata umwanya ukazongera ukabivugaho kuko ari abasirikare rwose bafite imyitozo itabaho kugeza kuri aka kanya batinyitse ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora kwifashisha igihe bazayikomeranye nk'uko dukomeza kubitangarizwa na Power Ranking ibindi tuzabikomerezaho ariko reka tukwibutse ko ugomba gukanda subscribe ubundi tukazajya tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye kandi zitandukanye.